mu gice cy'umutsumirwa twaganiriye na Karekezi Leandre uyu nguyu yamenyekanye cyane muri siporo ariko by'umwihariko no mu zindi nzego zitandukanye z'ubuyobozi by'umwihariko muri politiki. Twaganiriye byinshi ariko cyane cyane twibandaga ese kuba ushobora kuba uri umu sportif cyangwa se uri muri siporo ushobora kubihuza n'indi mirimo twaraganiriye. Bekano nge ngusuze mu kiganiro zumi ni mu gice cyacu cy'umutumirwa twa dufite abantu runaka tugenda tuganiraho. Mumaze imisi mubona abantu batandukanye muri politiki mwiyobokamana ndetse n'abandi benshi cyane. Uyu munsi rero reka twerekeze muri siporo. Rwose tugenda tukaganira n'abantu baho. Uyu munsi turi kumwe n'umugabo witwa Karekezi Leandre. Ni umugabo umaze kumenyekana by'umweko muri siporo ya volleyball kuva kera kiri muto kugeza magingo aya ngaya ariko akaba yaragiye no muri politiki yabaye umuyobozi w'akarere ka Gisagara mu myaka yashize. Ni gute ushobora guhuza politiki, imirimo uba washinzwe nk'iyo ngiyo ndetse na siporo? Nibyo twifuza kuganira na Karekezi Leandre. Ikaze Karekezi. Murakoze. Siporo nayikunze ndi umwana mutoya. Ndabyibuka nkitangira secondaire nakinaga futu rwose nanayizi kuko nkigera ku ishuri hari ukuntu bakoraga selekisiyo y'abana baje mu wa mbere kugira ngo barebe tara bafite barebe imikino babashyiramo. Nakinnye football bahita bangira kapiteni w'ikipe y'abana muri promosiyo yanjye ya football. Nyuma rero ikibuga cya football ku ishuri aho twigaga cyasaga naho kiri kure gatoya, bizusaba kubanza gukora cross kugira ngo tukigereho. Ariko ibibuga bya volley na basket biri muri cour interieur mu kigo imbere. Numva ndavuga nti ibyo byose iyi mikino iri hafi yanjye nayo ngomba kujya nyikina kugira ngo igihe mfite umwanya mutoya mfate umwanya wo gukina, nabwo bitangoye kugira ngo njye gukina football kuko akenshi hagati yo kwiga mu gitondo no kwiga nyuma ya saa sita habaga harimo pause. Muri iyo pause rero nkumva nayikoresha nk'inundi mukino ntangira gukina volleyball. Ndabyibuka ko warani materi wacu ku ishuri yasanze ndi mu nkina ngo wisi nakugize kapiteni wa futu ngo urakora iki muri vole ngo udahere ngo durakinisha ni moso ngo wevamo ngo ntabwo habishobora nakinishaga imoso ambwiye ngo sinabishobora. Urumva na komplekise y'abana baba muri adolesanse uba wumva ibintu byose wabishobora. Ndavuga nti ngiye gukina volleyball ku buryo azongera kumbona abona mbishoboye ntiyongere kumbwira ko ntabishobora. Nshyira imbaraga nyinshi cyane mu gukina volleyball. Turangiza umwaka wa mbere ujya kurangira hari irushanwa ryabaga mu mashuri ari mu gice cya Butare, rya irushanwa bavuga ngo irushanwa ry'abakade aza guselekisiyona abana 12 bazahagarara ikigo. Icyo gihe wigaga hehe? Nigaga i Runyombyi hari muri Gikongoro ariko iryo rushanwa ryo muri Butare nari twaripatisipagamo. Aje guselekisiyona abana bazahagarara ikigo 12 asanga nanjye ndi muri 12 beza ahita ntoranya. Biba bimpaye kuraje rero ndavuga nti na bya bindi bavuga ko ntashobora nabishobora namweretse ko nabishobora. Ubwo nsohokera ikigo, gusohokera ikigo icyo gihe byabaga ari ibintu bikomeye cyane wumva uri umuntu udasanzwe. Bihita bimpa imbaraga rero zo gukomeza gukina volleyball kuko iyo yari iri hafi yanjye ngenda nsa nkuva muri football ninjira muri volleyball. Nagiye kugera mu wa gatatu wa secondaire namaze kujya mu ikipe ya mbere y'ikigo nkomeza muri volleyball gutyo. Muri kaminuza naho wize muri kaminuza i Butare nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ni cya gihe navuga ngo hari na competition ikomeye cyane ya volleyball ndetse n'indi mikino cyane cyane volleyball. Icyo gihe nabonaga mu banyarwanda ari ukuntu yari idasanzwe. Byari bimeze gute? Nibyo nyuma ya 1994 nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 volleyball nayo ikomeje nyikomeza mbere nkina muri APR volleyball club nyina yo nk'imyaka nk'itatu mbona kujya kuri université. Mbere yuko njya no kuri université ndabyibuka hari competition twakinaga yitwaga ECAVCO yo ku rwego rwa East Africa. Icyo gihe yarimo ibihugu byinshi: Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania, Rwanda. Ibyo bihugu byajyaga bigira irushanwa bihuriramo.
Universite zakuntira nk'umukinnyi wa peri kugira ngo nye kuyiranforce ari ukuntu amakipe yaranforce kugira ngo aze gusohokera igihugu mu byukuri afite imbaraga nkinije universite rero ntaranayijyamo je nagiye kuri universite rero ndi umukinnyi banzi naragiye nkina muri nagiye njya nserukira peri twagiye gukina na universite so nageze muri universite rero nk'umukinnyi bari bategereje mu byukuri ko urumva nari nanayikiniye uwo mwaka njya muri universite 98 irangira sanga hari ikipe ikomeye n'abakinnyi twari tuziranye kuko n'abantu twari dusanzwe dukinana duhura mu makompetisiyo atandukanye mu by'ukuri navuga kwiyentegera byaroroshye mpita njya muri ekipe ya mbere ndetse ubwo abakinnyi bakomeye bari barimo barangiza wari kapiteni yari arangije bashaka mu bandi bakinnyi basigaye abari giye bagira kapiteni urumva nawe kapiteni nkiri muri EPRM yasho wa mwaka twabanza kwiga icyongereza cyangwa se igifaransa kuva icyo gihe rero kurinda ndangiza universite ubwo hafi imyaka itanu nari kapiteni wa ekipe ya universite byari ibintu bishimishije biryoshye cyane kwiga universite n'amasomo ntabwo yarakomeye uko navuga kuko iyo uri gutsinda ukora siporo ngira ngo no gukora siporo bikongerera no gutsinda rwose kuko ukina ufite ubuzima bwiza byabagarambi yase kuko nta gihe cyiza navuga ngo umuntu yabayeho cyangwa nabayeho jyewe personnellement cyaryoheye nk'icyo gihe cyo kuri universite ukina ikipe itsinda itwara ibikombe mu ishuri wiga utsinda urumvaga byari uburyohe wari ufite akaboko kadasanzwe kuza muri EPRM hari abantu bo mu wa kane mu wa gatanu gutyo muri kaminuza ujya gutyo uza kuba kapiteni muri iki gihe ntabwo wari ufite akaboko nk'akabandi ngira ngo gusa na APR nayivuyemo nari naramaze kuba kapiteni wayo so urumva nari kapiteni wa APR njya kuri universite abakinnyi bari bakomeye muri universite mu by'ukuri bari barimo barangiza so kungira kapiteni byari byoroshye ariko ngira ngo nawe mahirwe nagiye nyagira ama ekipe menshi nakinagamo nagendaga mba kapiteni ubwo aragiye wenda ubwo hari ubundi bushobozi bambonagamo waje kujya gutya rero uza kubona nenge kuvuga ngo kubona amahirwe waje kujya gutya uza guhabwa umwanya wo kuba meya w'akarere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo ibyo bintu byagufashije gute kuyobora ndetse na siporo uburyo byagiye bigufasha mu buryo budasanzwe nzi hari indi meya wa Gisagara ariko kugira abanje kuba meya wa Ntongwe muri Ruhango igihe uturere twari tukiri twinshi nyuma nza kuba meya wa Gisagara mu by'ukuri kuba meya uri n'umusiporutif nabyo byari byiza kuko buriya siporo ikintu cya mbere ifasha umuntu ni ukumenya kubana n'abandi ni ukumenya gusabana n'abandi ni ukumenya ngira ngo hari karite nyinshi siporo itwigisha izo ndangagaciro rero zifite kuyobora abantu birakorohera kuko ubuzi gukorera muri ekipe gukora hamwe n'abandi kuzuzanya n'abandi ubuzi kwicisha bugufi ubuzi ko buri muntu wese hari icyo yamara hari icyo yazana kugira ngo mufatanye mubashe kugera ku gikorwa runaka ntekereza ko byaramfashije cyane nari nkiri mutoya ariko no kuba nari narakuriye mu by'ukuri muri siporo byaramfashije mu kuyobora ku buryo aho nagiye mbana n'abandi nabanaga neza n'abandi nari nzi gukorera muri ekipe nari nzi kuzuzanya n'abandi ku buryo mbona byatanze umusaruro mwiza kuba naranyuze muri siporo nkabona kujya muri politiki wari ukiri muto cyane nk'ibintu bitatu wumva siporo yaba yaragufashijeho muri icyo gihe wari meya ni nk'ibiki bintu utajya wibagirwa buriya iyo wakoze siporo ubana neza n'urubyiruko kandi turabizi ko abanyarwanda benshi abaturage benshi dufite bari mu rubyiruko kuba rero ubana neza n'urubyiruko kuko nari nkikora na siporo iyo nabaga akazi kabaye gakeyaho gato habaye umwanya wo kuruhuka twajyaga mu kibuga tugakinana nabo kubona rero bambona turi mu kibuga turimo dukinana byaragashimishaga cyane ndetse nkanababwira ko nakinaga ntwara n'ibikombe nsinda benshi twari tunaziranye babizi nkababwira ko no mu rwego rw'imiyoborere no mu buyobozi tugomba gutwara ibikombe iryo shyaka rero twabaga turifite dufatanyije n'urwo rubyiruko kuko aho nanyuraga hose twabaga dufite ikipe zikomeye kandi zitwara ibikombe hari abantu benshi cyane bize muri kaminuza bari kureba ikiganiro cyacu muri kaminuza
ibutare cyo gitwaga kaminuza nkuru y'u Rwanda UNR ni ahantu abenshi bajye bagira amatsiko hari hameze gute hari ibyo twita bitaga ngo gikonari haba bitaga ku misoto n'ibindi bitandukanye kumbuza abantu icyo gihe ibintu utajya bibagirwa muri kaminuza hari ukuntu abantu baba bavuye mu buzima butandukanye hari umuntu wabaga yarakuriye nko mu ishuri rya secondaire ryigamo wenda nk'abakobwa gusa cyangwa se ryigamo abahungu gusa byonyine kubona abantu bahuye aho ngaho abakobwa n'abahungu basabana ba bagenda bafatanye akabona ari ibintu bidasanzwe so nuko rero intekereza ko n'ibyo abakonare nk'uko byavukaga wa muntu wakuriye ahantu bitari wasanga iteka arangaye yabona umuntu wambaye imyenda migufiya akavuga ati ibintu bibaho ukabona yarangaye yatwawe ariko universite harimo habaga hahuriyemo abantu bavuye mu buzima butandukanye bavuye mu bihugu bitandukanye ukabona rero hari ukuntu byafunguraga nanone n'ubwenge bw'umuntu yatangiraga arangara mu mwaka umwe ariko ubundi akaza kubona ko ari ubuzima busanzwe agasanga wa muntu barimo barigana mu ishuri akabona n'ubuzima busanzwe nawe agatangira kuba umusirimu birumvikana ko hari aho kuba yari umusiporutifu byamufashije by'umwihariko mu miyoborere ye kuko muri siporo nk'abakenera by'umwihariko muri ekipe bafite ukuntu babana n'abantu iyo ufashe ibyo ngibyo rero ukabishyira mu ngiro mu kazi kawe ka buri munsi biragufasha